Hello. Yes, JJ. Uri muhira? Would you do me a favor, man? Urumva mfite umukobwa ugiye kuza kunsura, kandi ntabwo namuzana hano, nawe urabizi. Nagira ngo nize kuri gato yawe niba byakunda. Oya man, nta kintu turi bwangize, mfite amafaranga turi bukoreshe, ibyawe ntituri bukoreho. Yego. Oya, ntacyo turi bwangize, man. Help your nigga. Man, ibyo bireke, oya. We mfasha gusa. Yego. Nta ribi? Okay. Ubwo noneho reka mubwire, ubwo nanjye ndaje turadealinga ndaho ngaho, ubwo ngubwo mubwire aze nta kibazo. Sawa, asante sana. Hello? Ese hurahura ko mu mukobwa nkumbuye kubona, bwiza budashyirira urwikeza, umwiza unkirije unsogongeza ibyiza bitavugwa, amazi agarura ubuyanja, bwiza wagabiwe iyo nyanja utajya wemera konga umwumuraho. Yego, nanjye ndaho. Sinzi uko nari nicaye ntuje, agatima gatera ubudatuza, gatitiza ubwami bw'amajyepfo, ntinyamara kandi mfite umwami, ubwo bwami butitira budatuje, mbonye umwamikazi twabufata bugwate tukabutereza tukabugenga, kumva ibyishimo byo kugaragira umwami nanjye byose bikansaba. Ndasaba, ndasaba gikundira, ariko navugishijwe ye. Niko wibereye mu rugo rata, simbi risize mpora ndata. Urumva naryamye ntinze, umutwe ni wose, ariko icyo nibuka nakurose ufite ubwiza ubaruta bose, ibyishimo biruta byose bidutembera mu mijyana, igitanda nacyo gikora injyana nawe utariko se ntikize. Ariko urumva nyine byari inzozi gusa, zanasohora simbizi. By the way, wamfasha se ugashaka akanya kanyana keza kangana umunyana ukangeraho, ko numva nsebwa, ko numva inyundo iri mu gihumbi, nkaba ntanahangara kwikuriye ishuka ngo ngire icyo nsamura? Nagira wowe wanyamba, naho ubundi ndi mu barenga da. Yeah, sure. Serious to get bike or any other man. I'm dying, oh my darling. Yeah. Are you coming? Sure. When? Okay, yeah. I'm waiting. Hello. Yes, JJ. Wakoze man, ubu twavuganye, tumaze kuvugana, tumaze guhana gahunda. Ego, mu kanya araza kuba ahageze. Ndamubwiye ngo afate moto, ndaza kuyimwishyurira ahageze kugira ngo wenda nawe tutaza kukwicira gahunda, ibintu byihute. Yego. Oya we, humura, sindi umwana. Ntari ndaza kukumenyesha. Oya, ubu yenda nko kuhagera kuko twavuganye nyine nabafashe moto. Ahubwo ndi kumva hari umuntu ukomanga, reka nze ndebe, ubanza ari buhageze. Yego. Oya, ndaza kukubwira, we humura muntu wangu. Tutaonana baadaye. Yego. Wow! Urihuse kabisa. Ariko noneho si ubwiza usigaranye, usigaye ubusumbya rubwa ndoga data Munyagatanga. Anyway, urakaza neza, urisanga. Nuko rero Rugamba ati musa n'inyange aza kunsura, yaje wese yisukuye, urusogo rw'umuteto w'ubutoya rukimutemba amatama yombi. Ese aho yaguhimbye atarakubona, ko mbona ari wowe musa n'inyange? Okay. Harya ukunda agakidi ni akabyeri cyangwa nkuzanira agafanta maze nkukatire n'agapome? None se si wambwiye ko wari urwaye, uri guhumekera mu ihembe? Njye nari nje nk'utabaye, none uri muzima, mbaye ngiye. Bye. Oya se kandi, oya, ntabwo wagenda nonaha. Dore iyi ni byeri, iyi nayo ni fanta. Utore byose ntacyo uhejwe, reka ngutegurire n'akareti, dore nako ngaka karahiye, ngaya na 20 000 ya transport, wicara utuje nturi butinde. Si byo mukunzi? We mpakanya ngusomye ibyiza ngufitiye, nawe umpishurire akabanga k'icyatumye sama amena ibanga, icyo giti utunze umpehe akabango nanjye nkahinduremo akabando. Ndagusabye mukunzi, ntunsige uko unsanze, sibyo? Dore igitanda giteye amabengeza cyashashwe n'icyogere bavuze kirakurembuza ngo ugisange, kandi nanjye niyo ngendo. Ngaho rero vayo ngwemo nkwibagize iyo miruho maze nkuvanemo imivumo. Utyo ntureba? That's it. A kiss of a kiss is should so it's about to see. Let's see, come and see. Oh God, that's it. Urabeho ugende rwiza, wakoze kuza uhorana Imana. Dore 40 nahawe ejo yose arangiye ntanayariye, nsigaranye inoti imwe y'1000, nacyo nafashemo utudeni ideni, ndi inyana y'imbwa itagira ubwenge, icyiza ari ugusomagura ibirenge itatandukanye ibyishimo n'ibisazi. Ndeka mbaye burundu akavura ivunda, ubu niryo ndarya nkaniyorosa, ndwaye umushwiza nta noferi, nabaye shoferi udafata feri, none ubuzima mbugize imyasi hadayino. Ubusa aho data mbaye data natungutse iyo mirongo imuhira, nzi ko ntako barari njye butungo bagira uhinda wari kuzabarinda ihinga, maze nkabicaza mu mafuteri, none ubu amafuti ni yose n'ubuzima bwanjye ndabukemanga, ahubwo biraba ibyuya. Bati mushushwe dore akamashu, nayita akaryoshye ndagakocora ni ibisanzwe, akamashu nako kati koco. Burya kirazira ntugashake kugerageza icyo wabwiwe ko kizira ngo urashaka kubyirebera ubwawe. Biraba ibyuya mbe nyiri wese, nubwo udufaranga badukese gatira agatsindwa inzaniye ishyano, nako nanjye sinshobotse. Ntakundi.